And we trust that this evening will be a blessing to you. Last night we studied the character of Jesus. And it is one of my favorite presentations because I love Jesus. This time we're going to study the opposite. The character of the evil one. And if there is one thing that I want you to take home this evening, it is that nothing in this world that is bad comes from God. It is all the work of the enemy. And he wants us to believe that it is God. And so he hurts us twice. First, by creating the pain. And then by seeing how we blame the wrong person for that pain. All of us have experienced pain and hardship. In our personal lives, as a community and a family, and even here as a country. How do we make sense of the bad things? This evening that will be our study. But we start with the illustration of a lady who worked in a house. She was a maid who cleaned someone else's place. A very gentle woman. Very conscientious, always on time. And one day, after working for the same employer for 15 years, she suddenly disappeared. Her employer had no idea where she was. Miraculously, after many days of searching, she found her. She had walked to the mountains outside of her city, without any food or water, and decided to starve herself to death. And when they found her, she said, "Leave me alone. I want to die." She said, "Nobody cares about me. I am just doing a very small task in society. My life has no value for other people. I have no close family or friends. I am so lonely, I do not want to live anymore. There is no one I can talk to. No one I can open my heart to. So just leave me alone so I can die. Because nobody cares."
Those words, nobody cares, ayo magambo rero ntawe unyitayeho, is a desperate cry of many people on this lonely planet. nyamara nasobanura ubuzima bwa benshi mu babayeho kuri iyi si. Why is there so much pain? None ikibazo ni iki? Kuki hari ukubabara kungana gutyo? Why are there so many broken hearts and homes? Kuki hari abantu bamenetse imitima benshi kuri iyi si? Why are there so many accidents and disasters? Kuki hari impanuka zitagira umubare ziri kuri iyi si? And if God exists, why doesn't He stop the suffering? Ikibazo rero niba Imana koko iriho, ni iyihe mpamvu idahagarika ibyo bintu? Is He responsible for all the suffering we need to? None se yaba ariyo nyirabayazana w'ibyo bibazo byose? Now that question we answered right in the beginning. Rero icyo kibazo twanagisubije tugitangira. Remember, He is not responsible. Rwose ibyo mubizirikane, Imana ntabwo ariyo nyirabayazanaho kaga kose kari kuri iyi si. The Bible describes a great battle between the powers of good and the powers of evil. Ahubwo Bibiliya iduha gusobanukirwa n'intambara iri hagati y'ikibi n'icyiza. And it clearly describes who is responsible for all the pain on earth. Ikatubwira neza intandaro y'akaga n'imibabaro biri kuri iyi si. And it is not God. Kandi tugica akarongo rwose ntabwo ari Imana. In Matthew 13, we find a story that Jesus told Muri Matayo igice cya 13 tuhasanga igitekerezo Yesu ubwe yavuze about a farmer who planted good seed in his field. avuga iby'umuntu wabibye imbuto mu murima. But when the plants came up, there were also weeds in the field. Ariko igihe imbuto zameraga haje kubonekwamo n'urukungu. And so the workers came to the owner and said, Noneho rero wakoraga mu murima asanga nyirawo aramubaza ati, Sir, did you not sow good seed in your field? none mutware, mbese ntitwabibye imbuto nzima? How then is there tares or weeds? None se uru rukungu rwo rwavuye hehe? Where do the weeds come from? They wanted to know. Urukungu rwavuye cyari ikibazo cye yashaka gusobanukirwa. And so he answered them and said, Nuko rero arasubizwa ngo, He who sows the good seed is the Son of Man. nuko rero ubiba imbuto n'umwana w'Imana, In other words, umwana w'umuntu. all good things come from God. Mu yandi magambo, ibyiza byose tubibona bikomotse ku Mana. The field is the world. Nuko rero umurima ni isi yacu. The good seeds are the sons of the kingdom. Kandi nanone imbuto nzima n'abana b'Imana. But the tares or the weeds Ariko urukungu are the sons of the wicked one. n'abana b'umubi. The enemy who sowed them is the devil. Nanone ukorera inyuma yabo n'umwanzi. Here we can clearly see that the devil is the origin of bad things. Rero turahita tuhabonera uburyo umwanzi ari we ntandaro y'ibibi byose. And there are two powers at work on earth. Rero ku isi ni imbaraga ebyiri ziraturana. God is the source of love and joy and happiness. Imana ni isoko y'ibyiza n'urukundo. And another power brings disaster and tragedy and sickness. Nuko rero umubi nawe akazana akaga, uburwayi n'ibindi But byago. where did this evil come from? None ikibazo uyu mubi we yaturutse hehe? The last book of the Bible, Revelation, says it started on God's throne. Rero nyamara Bibiliya mu byahishuwe hasigaragaza yuko byayakomotse mu ijuru. And Revelation 12 describes how and where this started. Ndetse mu byahishuwe igice cya 12 tuhabona uko ibintu byatangiye. It says, and war broke out in heaven. Nuko rero tuhasoma ngo nuko intambara itangirira mu ijuru. Michael and his angels fought with the dragon. Mikayire n'abamarayika be batabarira kurwanya cya kiyoka. And the dragon and his angels fought. Kandi icyo kiyoka ndetse n'abamarayika bacyo nabo bahagurikira kurwanya. But they did not prevail. Ariko ntabwo bashoboye kunesha. Nor was a place found for them in heaven any longer. Ndetse nta n'umwanya
wabonetse bakwiriye kubamo mu ijuru. So the great dragon was cast out. Nuko rero cya kiyoka kinini ariyo ya nzoka kiracibwa. And just in case you are not sure who the dragon is that was cast out, Nuko rero nkaho mutamenya icyo kiyoka icyo ari cyo, it describes him as the serpent of old, called the devil and the Satan. byanditswe ngo ni cya kiyoka kinini Satani. 4 descriptions for this evil one. 4 different descriptions for the evil one. Ibyanditswe bisobanura icyo uwo mubi uwo ari we. Dragon, serpent, bwa mbere ngo ni ikiyoka, ni Satani, devil and Satan. umubi Satani. And he is the one, the Bible says, who deceives the whole world. Kandi ngo nicyo kiyobya amahanga yose. He was cast out to the earth. Cyajugunywe ku isi. And his angels were cast out with him. Kandi n'abamarayika bacyo bajugunyanywe nawe nacyo. What a battle that must have been. Nuko iyo ntambara igomba kuba imeze ite. In verse 4 we read that the Bible was so intense, the conflict was so intense. Mu murongo wa 4 w'icyo gice cya 12 tubona ngo nuko umurizo wacyo umanukana kimwe cya gatatu cy'inyenyeri zo mu ijuru. That 1/3 of God's angels followed him. Bivuze ngo kimwe cya gatatu cy'abamarayika b'Imana baramukurikiye. 1 out of every 3 angels chose to follow Satan. Mu yandi magambo umwe mu bamarayika batatu yahisemo gukurikira Satani. It says his tail drew 1/3 of the stars. Bivugwa bisoma ngo nuko umurizo wacyo umanura inyenyeri zo mu ijuru. And threw them to the earth. Nuko imujugunya hasi. How could this happen? Ibyo byasohoye bite? How could a perfect being in the presence of God Ni gute ikiremwa kizira amakemwa cyasorerwaho n'ubwo bubi start doubting in a God of love? byatangiranye no gushidikanya urukundo rw'Imana. The prophet Ezekiel and Isaiah describes more of how this happened. Umuhanuzi Ezekiel mu gice cya 28 abivuga mu ya magambo. He says, "Thus says the Lord." Niko isoma ngo ni ku Uwiteka avuga, umwami Uwiteka avuga. And now he is referring to Lucifer before he became an evil angel. Ubwo rero yavuga ni amagambo yerekeza kuri Lusiferi mbere y'uko aba umubi. You were the seal of perfection. Wari utunganye rwose. And full of wisdom and perfect in beauty. Ndetse ufite ubwiza n'ubwenge. You were in Eden, the garden of God. Wari muri Edeni mu busitani bw'Imana. Every precious stone was your covering. Kandi amabuye meza y'agaciro yaragutwikiriye. You were the anointed cherub that covers. Wari umukerubi utangaje. You were on the holy mountain of God. Wari warasigiwe kugira ngo ube ku musozi w'Uwiteka. You walked back and forth in the midst of the fiery stones. Wagenderaga hagati y'amabuye. Lucifer was a beautiful angel created perfectly by God. Luciferi yari umumarayika w'agahozo. He held a very high position in heaven. Yari afite umwanya hejuru cyane mu ijuru. One of the 2 angels standing on either side of the throne of God. Yari umwe mu bamarayika bahagarara iruhande rw'intebe y'Imana. But he was not happy just being next to God. Ariko ibyo ntibyari bimunyuze. He wanted to take the place of God. Ahubwo yifuza gufata umwanya w'Imana. Pride and jealousy began a rebellion in Lucifer's heart. Ubwibone ndetse no kutanyurwa biboneka mu mutima we. The Bible says you were perfect in your ways from the day you were created. Ijambo ry'Imana rihamya ngo
wari utunganye ku munsi waremwagaho, until iniquity or sin was found in you. ariko nanone gukiranirwa n'icyaha byabonetse muri Your wowe. heart was lifted up because of your beauty. Umutima wawe wagize ubwibone no kwishyira hejuru kubera ubwiza bwawe. You corrupted your wisdom for the sake of your splendor. Nuko rero kubera kwiyemera no gushaka ibirenze wishyira hejuru. Some people even today believe they are very beautiful. Hari n'abantu n'uyu munsi bibona rwose ko ari abantu beza cyane, And they will do anything to make themselves appear even more beautiful. nuko rero ukazabasanga bari gukora icyo ari cyo cyose gishoboka kugira ngo bagaragaze ko ari beza cyane. And it's interesting that the Bible says that's one of the reasons he became rebellious. Biratangaje rero kusanga muri Bibiliya ko kimwe mu byagushe Satani ari icyo ngicyo. This beautiful angel became self-centered. Wa mumarayika wari mwiza cyane yahindutse uwihugira, uwirebaho, wiyemera, And he desired the worship that God alone deserves. asigara yifuza gusengwa, kuramywa kwari kugenewe Imana. And so he challenged God for his throne. Nuko rero agerageza kuvana Imana ku ntebe yayo. Listen how the prophet Isaiah describes it. Mwumve uko umuhanuzi Yesaya abivuga. And he also asked the question, how is it possible? Nuko nawe akibaza n'ikibazo cy'ukuntu ibyo bintu byashoboka. He says, how are you fallen from heaven, O Lucifer, Nuko atangira bati ni gute wahanutse ukava mu ijuru, son of the morning? wowe wari umumarayika w'umucyo. How are you cut down to the ground? Ni gute wahanutse ukagwa hasi? For you have said in your heart, Kuko wibwiraga mu mutima wawe, I will ascend into heaven. nzazamura intebe yanjye mu ijuru, I will exalt my throne above the stars of God. nzazamura intebe yanjye nyisumbisha inyenyeri zose zo mu ijuru, I will be like the Most High. nzaba mwisumba byose. He was not happy with this position he had, Ntabwo yaranyuzwe n'umwanya Imana yamushyizemo, and he wanted to be above God. nuko rero kugeza ubwo yifuza kuba hejuru y'Imana. He wanted God to worship him. Yageze ubwo yifuza ko Imana ubwayo imuramya. And we know that because in the New Testament with Jesus, it's exactly what he does. Nuko rero kuko tuzi uwo ufite uwo mwanya ko ari mu isezerano rishya tubwira ko ari Kristo, Satani yasigaye yifuza uwo mwanya. During the temptations, by asking Jesus to bow down and worship him. Muri iyo rero mu isezerano rishya yashukaga Yesu kugira ngo nakubita ibipfukamira imbere ye kugira ngo amuramye. But Lucifer's unhappiness and jealousy soon spread to the other angels. Nuko rero kwa kutanyurwa n'ubwibone byari muri Satani byahise biroga n'abandi bamarayika. By telling half-truths and misrepresenting God. Kuko yababwiraga ukuri igice ubundi akabavangira. He convinced the other angels that he was right and God was wrong. Yarangiye yemeje abandi bamarayika yuko ari uri mu kuri. And that God wants them to worship him because of wrong reasons. Ndetse abemeza yuko Imana ishaka gusa ko bayikurikira bakayiramya ariko ku nyungu itariyo. Lucifer now accused God Nuko Luciferi asigara arega Imana of the very same selfishness which had originated in his heart. mukuri arega Imana ukwikunda kwari kuri mu mutima we ahubwo bwe bwite. Now I want us to realize something important right now. Ndagira ngo rero mugire ikintu cy'ingenzi mubona ahangaha. A lot of people today say, I will fight the devil. Hari abantu benshi ahagarara akavuga ngo umwanzi igihe nzamurwanya. If you try to fight the devil on your own, you will lose. Rero rwose wowe ubwawe nurwana na Satani ni hahandi uzaneshwa. Because it was possible for him Kubera yuko byari bimushobokeye in the very presence of God we ubwe wahoze imbere y'Imana to convince a third of his perfect children. yashoboye no kugira ngo yemeze abana b'Imana And lead them astray. akabagusha. We do not stand a chance against Satan on our own.
ntabwo ku bwacu dushobora guhagarara ngo turwanye se kibi tumunezeze. Oh friends, but here's the good news. Ariko bavandimwe, hano hari inkuru nziza mbafitiye. If we are aligned with Jesus Christ, igihe cyose tugendanye turi kumwe na Kristo, He was victorious over Satan. kuko ari we washoboye kunesha uwo mubi Satani, And that same victory can be ours. Amen. kandi uko kunesha kwe kwahinduka ukwacu. Amena. Perhaps some of you are wondering, if God was so powerful, rero ahari bamwe muri mwe murimo n'ubundi mwibaza muti, niba nyine Imana ifite ubushobozi bungana gutyo se, and He saw Lucifer in rebellion, kandi Satani akaba yarigometse, could He not have destroyed him right there? ni iyihe mpamvu atahise amuvanaho ako kanya? This is an important truth to understand, icyo ni ikibazo cy'ingenzi gikwiriye kumvikana, because this speaks about God's character first, kuko kugisobanukirwa bijyana no gusobanukirwa n'imico y'Imana versus the character of Satan. ndetse no kumva neza imico ya sekibi. You see, if God had destroyed him immediately, murabibona, iyo Imana ihitana Satani it would ikamukuraho, have ended his rebellion right there. ntabwo yari kuba iciye ubwigomeke, But ahubwo it would have created even bigger questions in the angel's mind. yari kuba iremye ikibazo cy'ingutu ahubwo mu bamarayika bose. They would have wondered, was Lucifer right? bari gukomeza kwibaza, ariko ubundi buriya ninde wari mukuri, ni Imana ni Satani? Does God want to force His children to worship? mbese buriya Imana ikoresha ingufu kugira ngo itume abantu bayemera? In summarizing the character of God, John said it very simply. mu ncamake Yohana avuga iby'imico y'Imana, yabivuze mu ncamake muri aya magambo. He says, God is love. aravuga ati Imana ni urukundo. I want them to repeat that a few times. namwe nakwifuza ko musubira muri ayo magambo inshuro nibura 3. Imana ni urukundo. Is it Imana Norukundu? Imana ni urukundo. I've learned that now. ubwo nanjye ndabyize rero. And this is the most important message this evening. kandi ubwo nibwo butumwa, niryo pfundo ry'ubutumwa bw'uyu mugoroba. And during all our presentations here. kandi ndetse ahubwo no mu bindi byigisho byacu byose, iri niryo reme. This war is about God being love. iyo ntambara yose ishingiye kubera yuko Imana ari urukundo. And Satan trying to convince us that He is not. noneho Satani akaba agerageza kutwemeza ko atari ko biteye ku Mana. Destroying Satan would have solved the problem for a short while. If He destroyed Satan, it would have solved the problem for a short while. iyo Imana ihitana Satani uwo mwanya, icyo gihe yari kubijya mu ikibazo by'akanya gato gusa. But it would not be in harmony with this verse. ntabwo byari kuba bihuye n'uko iri somo rivuga. The rest of the universe may then have submitted to God. abasigaye bo mu byaremwe bo ku masa ayo ariyo yose, yego bari kwitondera imbere y'Imana, But it would have been out of fear. ariko byari kuba gusa ari biturutse ku bwoba, And not out of love. atari uko biturutse mu rukundo. If I go to my wife and my children and I say to them, ndamutse nsanze umugore wanjye cyangwa abana banjye maze nkababwira, you must love me, wowe ugomba kunkunda, or else I will beat you. cyangwa nimbona atari ko bimeze ndabahondagura. And now they love me for fear of receiving a nuko beating. rero bakitonda rwose kugira ngo banyereke yuko bankunze. Do you think it's going to be special for me? mbese muratekereza ko byaba ari inyungu kuri njyewe? It is going to have no meaning. nta gaciro, nta n'ubusobanuro byaba bifite. And that is why God could not immediately destroy Lucifer. niyo mpamvu rero yatumye Imana idahita ikuraho Satani. Everything God does and is love. icyo Imana ikora cyose ni nako iri, ni urukundo. It is described in all His relationships.
It's described in all his relationships. urwo rukundo rwayo rugaragara mu buryo bwose ibanamo natwe. But there is one ingredient of love which is important. Ariko hari kimwe twakwita nk'ikimenyetso cy'urukundo mu buryo bwihariye, To make it true love. kugira ngo itwereke yuko idukunda urukundo nyarwo. And that is freedom. Ni ukuduha umudendezo. Freedom to choose to love. Ni uburyo iduha umudendezo wo gukunda. But that implies also freedom to choose not to love. Kandi ikaduha n'umudendezo wo kutayikunda. And so God has allowed the universe to see the true character of Satan. Rero muri ubwo buryo nanone Imana yahaye isi n'ijuru kugira ngo bahishurirwe n'imico nyayo ya Satani. And by doing that, the true character is becoming clearer and clearer. Kandi mu gukora gutyo Imana yahishuye gake gake imico yo mubi. But you might ask, why here on earth? Why did it happen here on earth? Ariko nanone ikindi kibazo mushobora kwibaza, none se kuki byo bibera ku isi? Why is the planet that we live on Kuki biri kuri iyi si twebwe dutuyeho become a spectacle to the world? Ariyo yabaye isi yacu ikaba yarabaye urushungero rw'isi, Both to angels and men. ndetse rw'abamarayika ndetse n'abantu. This which is happening is being viewed by everyone. Ibyo byose bikaba biba kuri buri muntu wese. The earth, along with our first parents, isi rero binahereye ku babyeyi bacu ba mbere, was created perfect. yari yaremwe ari nziza cyane. And Adam and Eve were created with freedom. Adamu na Eva baremanywe umudendezo. And thus also the ability to choose wrong. Nabo bari bafite umudendezo wo guhitamo icyiza cyangwa se ikibi. They were free to choose and obey God. Bari bafite umudendezo wo guhitamo kumvira kubaha Imana, but also to ignore his warning. Ariko rwose bari bafite n'umudendezo wo kubipinga. And since Satan claimed that creatures chose his way, Nuko rero Satani, since Satan claimed that God's children were forced to follow him, nuko rero Satani we atangira kuregana atekereza yuko Imana ikoresha imbaraga zayo kugira ngo ihatire abantu kuyemerera no kuyikurikira. their loyalty to God would be tested by one tree. Nuko rero nicyo cyatumye uko gukiranuka k'umuntu n'amahitamo ye byaragombaga kunyura kuri kiriya giti. God said, of every tree of the garden you may freely eat. Imana iravuga iti ku biti byose byo mu ngobyi ya Edeni mushobora rwose kurya uko mushaka. But of the tree of the knowledge of good and evil, Ariko ku giti kimenyekanisha icyiza n'ikibi you shall not eat. Nimuzakiryeho. For in the day that you eat of it, kuko ku munsi mwakiriyeho you shall surely die. no gupfa rwose muzapfa. In the story of Adam and Eve's disobedience, Mu gitekerezo cya Adamu na Eva no kumvira kwabo, we find the first contrast between God and Satan. duhita tuvumburamo uburyo imico y'Imana n'iya Satani bihabanye. God warns them, but with a truth. God warns them, but is telling the truth. Imana yari yabihanangirije kuguma mu kuri kwayo. Satan comes and he tells a lie. Ariko Satani nawe araza abayobora mu kinyoma. But it's a very small lie. Ariko ikinyoma cya Satani kiba ari akantu kagobetse. But a lie remains a lie. Ariko ikinyoma nigishaka kibe gito kikomeza kuri kinyoma. He said to Eve, has God indeed said? Nuko agoreka amagambo abwira Eva ati, ese koko Imana koko You shall not eat
of every tree of the garden. yababwiye yuko mudakwiriye kurya ku giti na kimwe cyo muri iyi ngobyi. Now that is not what God said exactly. none kandi koko ntabwo ari ko Imana yari yaravuze rwose. And Eve makes the mistake of starting to engage with the snake. akaga ka mbere ka Eva rero kwabaye kwishora mu kiganiro hamwe na Satani. We must never engage with the evil one, na rimwe dukwiriye kuja mu nzira z'umubi, for we will also be deceived. kubera yuko igihe cyose tugiye mu nzira ze azatugarika hasi. Eve replied, "We may eat the fruit of the trees of the garden." nuko Eva nawe ahita asubiza rero ati tubasha kurya rwose ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi, But of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, keretse gusa kuri kiriya giti kiri hagati mu ngobyi kimenyekanisha icyiza n'ikibi, God has said, "You shall surely not eat it, kuri cyo Imana yaravuze rwose ngo ntimukwiriye kukiryaho, nor shall you touch it, lest you shall die." ndetse no kugikoraho. Then the serpent said to the woman, nuko Satani rero ahita noneho nawe avuga abwira Eva, "You will not surely die." rwose gupfa ntimuzapfa. Now this lie is believed by people even today. icyo kinyoma na n'uyu munsi abantu benshi baracyizera. In one of the later presentations, we're going to ask the question, what happens to me when I die? kimwe mu byigisho tuzigana atari uyu mugoroba kiravuga ngo bigendera bite umuntu iyo amaze gupfa. And Satan wants you to believe today that when you die, you are not really dead. kandi Satani na n'uyu munsi aracyashaka ko abantu bizera yuko iyo bapfuye burya baba batapfuye. That same lie is being retold even today. icyo kinyoma cyarakwiriye na n'uyu munsi kirahari. And now he continues to describe the reason. nuko rero akomeza gusobanura impamvu ze. For God knows that in the day you eat of it, kuko Imana burya izi yuko umunsi mwariyeho your eyes will be opened, amaso yanyu azafunguka, and you shall be like God, knowing good and evil. muzaba muhindutse nk'Imana ku byo kumenya icyiza cyangwa ikibi. Now this part was true, rero uyu mugabane ni ukuri, because before sin they could not know what good and evil was. kubera yuko mbere y'icyaha Adamu na Eva ntibashobora kumenya ikibi. The only problem was knowing evil was not a good thing. gusa aho ikibazo kiri kumenya ikibi n'icyiza ntabwo byari umugisha ku muntu. But Satan extends this to her as something to be desired. ariko Satani agurisha icyo kintu nk'aho ari icyo kwifuzwa n'umuntu. So when the woman saw that the tree was good for food, dusoma ngo rero nuko uwo mugore abonye yuko igiti ari icyo kwifuzwa and that it was pleasant to the eye, kandi ko cyari cyo kwifuzwa mu maso ye, and a tree desirable to make one wise, kandi kikaba ari igiti cyabasha kumufasha kuba kugira ubwenge, she took its fruit and ate. nuko arambura ukuboko kwe asoroma amatunda ararya. What a sad verse. mbega umurongo w'akaga. We would not have been in this sin problem if she had resisted. iyo uyu murongo utarabayeho ntabwo tuba tubayeho uko turiho mu cyaha. Eve gave Adam the fruit and he also ate. nuko rero irashyira izo mbuto ashyiraho na Adamu, nuko nawe ararya. Both of them failed the test of loyalty and love to God. bose baba batsinzwe n'ikizame cyo kubera indahemuka Imana yabo. But it was a very short time before they realized they had made a big mistake. ariko hari ikiganza cyari inyuma yabo igihe bamaraga kubona yuko bakoze ishyano. Because as evening came, God came to the garden to walk with them as usual. As evening came, God came to the garden to visit with them as usual. ubwo umugoroba wari utashye nk'uko Imana yari yarabamenyereje, n'ubundi yinjiye mu ngobyi ya Edeni kubasura. And until now, this had been the happiest and best part of their day. This had been the happiest and best part of their day up to now. kugeza icyo gihe
igihe Imana yabasuraga byari byaragiye bibabera ibihe byiza by'akataraboneka. But now when God came to visit them, ariko uyu mugoroba aho ubwo Imana yari ibasuye, they hid away in the bush, bagiye kuyihisha mu gihuru, trying to avoid their loving Creator God. banga kugira ngo babonane na ya Mana yabibakunda kandi umuremyi wabo. Finally, Adam came out from his hiding place and confessed. Nuko rero ako kanya Adamu ari inyuma y'igihuru yihishe atangira kuvuga. He said, I heard your voice in the garden. Aravuga ati numvise imirindi yawe mu ngobyi. And I was afraid. Nuko rero nshyubwoba. Because I was naked. Kubera yuko nisanze nambaye ubusa. And I hid myself. Maze rero njya kwihisha. This in itself is a very important lesson. This is a very important lesson. Iri ni isomo rikomeye cyane ry'ingenzi. When we sin, we create separation between us and God. Iyo tuguye mu cyaha tuba dusize tuba twitandukanije n'Imana. But the problem is when we sin, we need God more than ever. Nyamara nanone ibiramambo iyo ducumuye tuba dukeneye Imana kurenza ibindi bihe byose. So my encouragement is when you sin, nuko rero ndabatera umwete ngo igihe cyose uyisanze waguye mu cyaha, do not run away from God like Adam and Eve, ntugahunge Imana nka Adamu na Eva, but rather to Him begging for forgiveness. ahubwo ukwiriye kwisanga uciye bugufi usaba imbabazi. Until this day, they had only known good feelings and emotions. Kugeza buriya kiriya gihe bari baragiye bagira ibyiyumviro bizima. But now they knew fear and shame. Ariko noneho ubu ngubu bari bafite ikimwaro ndetse n'ubwoba. And anger and blame. Ndetse bafite n'urwango no gusubiranamo. And very soon even death. Ndetse nyuma yaho hagomba gukurikiraho n'urupfu. God asked, have you eaten from the tree which I commanded you that you should not eat? Nuko rero Imana irababaza iti aho nimwariye kuri cya giti nababujije kuryaho. And listen to the response of Adam. Umva rero igisubizo cya Adamu. He says, the woman you gave to be with me, aravuga ati wa mugore wampaye, she gave me of the tree and I ate. niwe wampaye ku mbuto nuko ndazirya. Can you see how he immediately blames the woman? Ushobora kubona ako kanya uburyo yihakanye umugore agashinja umugore. But who is he actually blaming? None se ubwo mu yandi magambo, muri ayo magambo uwo ari gushinja nyawe ninde? He is actually blaming Imana, God. Ari gushinja Imana ubwayo. Because he says it is the woman that you gave me. Uko yabivuze ati ni wa mugore waremye. In other words, if you had not given me this woman, magambo rwose utama uyu mugore, I would not have sinned. ntabwo mba naguye mu cyaha. He does not want to take responsibility. Ntabwo ashaka kwemera ubunyacyaha bwe. And today we are the same. Kandi na n'uyu munsi nuko tubayeho. This was also the first fight between a man and a woman. Ubwo kandi yabaye intambara ya mbere hagati y'umugabo n'umugore. Satan did not bring happiness and joy as he promised. Ntabwo Satani nk'uko yari yabibasezeraniye mbere, ibyo yabajyanye gukora byabazaniye umunezero n'ibyishimo. He only brought misery and pain. Ahubwo yazanye akaga n'umubabaro mu bantu. But the excuse of Eve was not much better. Kandi nanone no kwiregura kwa Eva ntugire ngo kwagiye kure yuko. She says, the serpent deceived me and I ate. Nawe aravuga ati inzoka niyo yanshutse nuko ndarya. In other words, Eve was saying, it's not my fault, it's the serpent that you made which got me into trouble. Mu yandi magambo Eva nawe yasimbukiye hejuru ati ntabwo ari njye rwose, ahubwo ya nzoka wowe waremye niyo yanshutse ndazirya. But it was not God's fault. Ariko ntabwo ryari ikosa ry'Imana. He had warned them and told them the truth. Imana yari yarabahishuriye ukuri kose ndetse ibaha n'inama. He knew the heartache it would bring.
yari izi akaga ibyo bintu byashobora He knew guteza. that if they sinned, they would be separated from him. yari izi yuko umunsi bacumuye bizabatandukanya nayo. No, my friends, it was not God's fault. Ntabwo rwose bavandimwe banjye byari ikosa ry'Imana. But ever since, people have been blaming him. Ariko igihe cyose abantu bahora bashinja Imana. And this is an important truth that we must help people understand. Kandi ni ikintu cy'ingenzi abantu dukwiriye kumva neza. It is easy to blame God for sin and suffering. Yego biroroshye kwitirira Imana akaga n'ibyago n'imibabaro yacu. But as we said in the beginning, Satan, the enemy, is responsible. Ariko nk'uko twabibonye kuva tugitangira, nyirabayazana ukwiye kubiryozwa ni Satani. He is the one that tempted Adam and Eve. Niwe wagerageje ashuka Adamu na Eva. And he's been causing pain and suffering ever since. Kandi niwe ukomeje guteza akaga ku bantu bose. And so when Jesus came to earth, Rero igihe Yesu yazaga ku isi, he came to reveal a clearer picture of who God is. yaje nawe guhishura ishusho nyayo y'Imana. And one day while he was teaching in a synagogue on the Sabbath, Igihe kimwe ubwo yariho yigisha mu isinagoge ku isabato, he noticed a woman who was bent over, yaje kubona umubyeyi uhetamishijwe n'umugongo. crippled with deformity and pain. Birumvikana yari ababaye kandi agowe. And touched by her sad situation, Jesus healed her. Nuko rero Yesu ababajwe n'umuruho wari kuri uwo mubyeyi aramukiza. The spiritual leaders and rulers immediately criticized Jesus Icyakora abayobozi bari bahari ibi bya mwuka muri icyo gihe bahita banegura Yesu for healing her on the Sabbath day. kuko akijije ku munsi w'isabato. Listen now how Jesus defends his action. Nimwumve uko Yesu yireguye kuri icyo kirego. He says, "So ought not this woman," Nuko rero aravuga ati mbese ntibyari bikwiye ko uyu mubyeyi being a daughter of Abraham, nk'umukobwa wa Aburahamu, whom Satan has bound. uwo Satani yaboshye. Who bound her? Ngo ninde wamuboshye? It is Satan. He places the responsibility at the right place. Yego Yesu yerekanye nyirabayazana uwo ari we. For 18 years, Imyaka 18 yose. be loosed from this bond on the Sabbath. None ntakwiriye kubohorwa ku munsi w'isabato. In fact, Satan is behind all disease and suffering. Rero Satani ni uri inyuma y'ibyorezo n'uburwayi bwose, All heartache and death. ndetse no imibabaro yose no kugeza ku rupfu. Perhaps this is the clearest in the book of Job. Ngira ngo bisobanutse neza kurenzaho mu gitabo cya Yobu. Because a while after Adam and Eve had given Satan authority on earth, Kuko nubwo Adamu na Eva basa n'abari bahaye uburenganzira Satani gukorera ku isi, there was a meeting in heaven which Satan attended. ariko hari inama yabaye mu ijuru, nuko rero Satani ayijyamo. And Satan is now the representative of earth. Noneho icyo gihe muri iyo nama Satani yari yayijemo nk'uhagarariye isi. Now, how does that work? None ibyo bigenda bite rero, byagenze bite? When God created the world, Igihe Imana yaremaga iyi si, He gave authority to rule over the earth yatanze uburenganzira bwo kuyobora no kuyobora iyi si. to Adam and Eve. Ubwo bubasha bwari bwahawe Adamu na Eva. And by their disobedience, Ariko mu kubaha kwabo, they handed that authority over to Satan. ubwo bubasha Imana yari yabahaye babuhereje babaye nk'ababuhaye And Satani. that's why the Bible describes him as the God of this world. That's why the Bible describes him as in charge of this world. Niyo mpamvu Bibiliya imwerekana ahangaha
nk'aho ari we mutware w'isi. And that is why during Jesus' temptations, ni nayo mpamvu muri cya gihe Yesu yageragezwaga, he said, if you bow down and worship me, niyo mpamvu yamubwiye ati nuko rero nupfukama ukandamya, I will give you the whole world. uriya isi yose nanjye ndayikwegurira. That was a real temptation for Jesus, icyo cyari ikigeragezo gikomeye kuri Yesu, because he had come to buy back the authority from Satan. kubera yuko Yesu nyine cyari cyamuzanye kwari ukongera kunyaga Satani ubwo bubasha yawe Through his death and crucifixion. binyuze mu rupfu rwe no mu kubambwa kwe. And now Satan was offering it to him, none rero Satani yarimo amuha without having to die. ati ni mpamvu ki wakwirwa urinda gupfa. But Satan had stolen it from Adam and Eve. ariko ubwo bubasha yari yarabwibye Adamu na Eva. And so Satan represents this earth at the heavenly ubwo council. rero Satani niwe wahagarariraga isi mu nama zo mu ijuru. And the Lord said to Satan, nuko rero muri Yobu Imana ibwira Satani, from where do you come? mbese Satani uraturuka he? And Satan replied in Job 1 verse 7, nuko muri Yobu igice cya mbere umurongo wa 7 Satani arasubiza, from going to and fro on the earth, ndava mu isi kuyizereramo, and from walking back and forth on it. ndava mu isi kuyizereramo. Satan was claiming to be the prince of the earth. rero Satani ahangaha arimo ariyerekana nk'umutware n'umwami igikomangoma cy'isi, Having stolen it from Adam and taken his place. kuko yari yarabyibye mu maboko ya Adamu akabigira ibye. That is why Jesus is also referred to as the second Adam. ni nayo mpamvu Yesu yitwa Adamu wa kabiri, When he buys it back through his crucifixion. igihe yagombaga nanone kugarurirwa gusubirana ubwo bubasha binyuze mu kubambwa But kwe. Satan's claim to be the representative of earth did not go unchallenged. ariko noneho Satani ahangaha yiyerekana nk'umutware w'isi. God said to him, have you considered my servant Job? ariko Imana nayo iramubwira iti, ariko se warebye ku isi wabonye umugaragu wanjye Yobu, That there is none like him on earth, ko na ku isi yose nta n'umwe uhwanye nawe, a blameless and an upright man, umuntu utagira icyo wamushinja, one who fears God and shuns evil. uwubaha Imana kandi akanga ikibi. So Satan answered the Lord and said, nuko rero Satani nawe ahita asubiza, does Job fear God for nothing? mbese utekereza yuko Yobu akuhahirwa ubusa? But now stretch your hand and touch all that he has, ngaho rambura ikiganza cyawe maze ukore ku byo atunze, and he will surely curse you to your face. bose urebe yuko atazakwihakana. And the Lord said to Satan, nuko rero uwo mwami Imana abwira Satani, behold, all that he has is in your power. guhera ubu ngubu ibyo afite byose bibaye mu bushobozi bwawe, Only do not lay a hand on his person. gusa wirinde gukora ku buzima bwe. God creates limits of what Satan can nuko do. rero Imana yaciye akarongo aho Satani agomba kugarukiriza mu bikorwa bye. And so Satan went out from the presence of the Lord. nuko rero Satani ava mu maso y'Imana. Soon disaster struck Job and his family. ibibazo n'agahinda n'ibyago byakurikiyeho. First, they stole his cattle and murdered his workers. bwa mbere amatungo ye yaribwe aragenda. Second, the lightning struck and killed his sheep and his shepherd. bwa kabiri nanone inkuba ikubita intama ze n'andi matungo. Third, the Chaldeans came and stole his camels. nanone abakarudeya baza kwiba ingamiya ze. Fourth, a big storm came and destroyed his oldest son's home, and all 10 of his children were killed. icya kane inkuba y'umuyaga ihitana inzu y'umuhungu we, abana be bose barashira. Have you felt like Job before? mbese mwigeze mutekereza kuri Yobu mbere yaha? But Job did not have the book of Job to read.
ariko yobu we ntiyigeze agira igitabo cya yobu ngo agisome. He did not know what was happening behind the mu yandi scenes. magambo ntabwo yarazi ibiri kuba aho biri kuva. And though filled with grief and sadness, nuko rero nubwo yari ari mu gahinda umubabaro ungana utyo, his loyalty to God remained unchallenged. yakomeje kubera Imana indahemuka. He says, the Lord gave and the Lord has taken nuko away. aravuga ati Imana niyo yabimpaye. May the name of the Lord be blessed. nuko izina ry'Imana nikomeze gushimwa. Later he says, yes, all that a man has, nuko nyuma yaho yaje kuvuga ati erega ibyo umuntu atunze byose he will give for his life. niko Satani yaje kuvuga ibyo umuntu atunze byose yabitanga kubw'ubuzima bwe. And Satan challenges again and says, but stretch out your hand now Satani yongera kubwira Imana ati ongera urambure ikiganza cyawe and touch his bone and his flesh, maze ukore ku magufa yenda ku mubiri we, and he will surely curse you to your byanga face. bikunda rwose ho arakwihakana. I want to go back to the first part of this verse. ndagira ngo tujye ku mugabane wa mbere w'iri somo. Satan says, stretch out your hand now. Satani aravuga ati ngaho rambura ikiganza cyawe noneho. He is telling God that God must punish him. arimo arabwira Imana ngo bari wowe ubikora, bari wowe umuhana. But the Lord does not fall into Satan's trap. ariko Imana nta na rimwe yigeze igwa muri uwo mutego wa Satani. He does not stretch out his hand to punish him. kuko Imana rega nta na rimwe iramburira ikiganza kugira ngo ihane abantu cyangwa ihitane abantu. He says, behold, he is in your hand. ahubwo Imana yabwiye Sekibiti oya ahubwo biri mu biganza byawe. He throws it back to Satan to do the bad thing. nuko rero abigarurira kuri Satani kuko ari we uzi gukora ibibi. Because God cannot do anything bad. kubera yuko nyine Imana mu mico yayo nta kibigira ikora. That which Satan was asking God to do ibyo Satani yasabaga Imana gukora was impossible to do. byari bidashoboka ku Mana. And God says, but spare his life. ariko But spare his life. Imana yongera kuvuga iti nyamara wirinde ubuzima bwe. Again, God has certain barriers nanone Imana yongera guca uruzitiro rw'aho Satani agomba which kugarukiriza, Satan could not cross. aho Satani atabasha kurenga. So Satan went out from the presence of the ubwo Lord rero Satani ava mu maso y'Imana and struck Job with painful boils. maze ateza Yobu ibishyute bikomeye From the sole of his foot guhera mu bworo bw'ikirenge to the crown of his head. ukageza mu rutwariro. Imagine the pain that he had to go through. mushobora kwibaza umubabaro Yobu yari But he afite, remained loyal to God. He remained loyal to God. ariko akomeza kubera Imana The indahemuka. Bible says, in all this, Job did not sin with his lips. Bibiliya iravuga ngo muri ibyo byose Yobu ntiyacumuye ku Now Mana. let us be very clear here. nuko rero ahangaha reka dusobanure ibintu neza. Who was it that was plaguing Job? ninde wari uri guteza akaga n'imibabaro Yobu? Who was wiping out his riches and his servants and his children? ninde wahitanye umutungo we, abagaragu be ndetse n'urubyaro rwe? It was Satan, ni Satani rwose. the one who is guilty of all the pain on planet Earth. rero uwo ni nawe nyirabayazana w'ibibi n'agahinda n'akaga byose biri ku And isi. you and I, like Job, are caught in this great fight or controversy of the kandi war. mwebwe nanjye biratureba iby'iyi ntambara no muri iyi si. We are not just onlookers like the angels in heaven. We are not just observing like the angels in heaven. ntabwo tumeze nk'abamarayika bari mu ijuru bareberera iyo ntambara ukwiye kugenda. We are involved whether we like it or not. twabishaka tutabishaka iyi ntambara twebwe turi ku mutwe iratureba. And God is working to draw us closer to Him. noneho Imana yo ikaba igerageza kugira ngo itwireherezeho, To make us more and more like His character of love. kugira ngo tubashe gusa nayo, tubashe kugira imico nk'iyayo. But at the same time, Satan is pulling us to his side, ariko nanone Satani nawe akadukurira ku ruhande rwe, trying to prove that God is evil. agerageza
kutwumvisha ko Imana ari yombi ari iteza ako kaga. And this is a life and death matter. Ubwo rero nibwo buzima, ni ikibazo cyo kubaho, cyo gupfa no gukira. It is very serious as we read in the book of Revelation. Ni ikintu gikomeye nk'uko tubisoma mu Byahishuwe igice cya 12. It says, therefore rejoice, O heavens. Mu Byahishuwe aravuga ngo nuko rero nimwishime, abo mu ijuru nimwishime. And you who dwell in them. N'abatuye mu ijuru mwese. Oh, but woe to the inhabitants of the earth and the sea. Ariko mu gushyigikirano abo ku isi. Joy in heaven, woe to the inhabitants of earth. There's joy in heaven, sadness on earth. Yego, ari umunezero mu ijuru, ariko ku isi ni akaga. Why is there sadness on earth? Kubera iki uyu aka kaga kari ku isi? For the devil has come down to you. Kubera yuko biravuga ngo kubera yuko Satani yabamanukiye. Having great wrath. Afite umujinya mwinshi. Because he knows that he has a short time. Ndetse azi neza yuko iyo afite ari gito cyane. Peter warns us, be sober and vigilant. Ndetse Petero we aduha inama ati nyabuna mube maso. Because your adversary, the devil, kuko umwanzi wanyu Satani walks about like a roaring lion. Yirwa azerera nk'intare. Seeking whom he may devour. Ashaka uwo yahitana. This is the bad news why there is sadness on earth. But the good news is that the God of creation has made a plan to make an end to sin. He sent his only begotten Son to redeem the world. And here on earth in Satan's territory, he was born as a helpless baby. Surely Satan must have seen this as an opportunity to destroy him. And so Satan worked through King Herod to try and destroy the baby Jesus. But he was defeated. He came to Jesus in the wilderness with 3 great temptations. He came to Jesus in the wilderness. Yes, pretending to be an angel of God, offering him the entire world. But he was defeated. He stirred up the crowd to nail Jesus to the cross. But though Jesus died on that Roman cross, the devil was completely defeated. Not only because Jesus rose again, but because through what happened there, his true character of selfishness was displayed. Love so complete that the Creator dies for his creation. That is God's love. And that is why today the devil is a defeated enemy. We already know the end of the story. Love wins. God's character wins forever. The only thing that remains is for us to decide. On whose side will we be?
twerekeramo. Who will we believe and follow? Ninde tuzizera, ninde tuzakurikira? A loving God Mbese tuzajya mu ruhande rw'Imana y'urukundo or a fallen angel? cyangwa tuzajya mu ruhande rwa marayika waguye? Whose side are you on this Ni evening? uruhe ruhande wowe muri uyu mugoroba uherereyemo? And in the midst of this, you might be wondering, where is God? Where is God? You might be wondering. Ukwiriye kuba mu ruhande Imana yawe irimo. And God says to everyone who is concerned, kandi buri Imana irabwira buri wese bireba, He gives a loving invitation. igatanga ubutumwa bw'urukundo. He says, come to me, all who are labored, maze ikavuga nimuze mwese abarushye n'abaremerewe, all who are heavy laden, mwese abarushye n'abaremerewe, and I will give you rest. ndabaha uburuhukiro. We end with an illustration of a man called Joseph. Ibyo bigaragara mu gitekerezo cyangwa se igitekerezo cy'umugabo witwa Yosefu. Born in 1819, yavutse mu 1819, a graduate of a university, nuko rero arangiza kaminuza yo muri university, well educated and from a good family. kandi yari yarize aturuka no mu muryango mwiza. His life seemed to be going very well. Ubuzima bwe byagaragaraga yuko bufite ahazaza heza. He fell in love with a beautiful woman and was engaged to be married. Nuko akundana n'umukobwa bagisezerana ndetse no kubana. But the evening before his marriage, ariko umugoroba umwe mbere yuko bari gushyingirwa, his wife to be slipped and fell. His wife that he was going to be married slipped and fell. yaranyereye uwo bari gushyingiranwa, umugore we bari gushyingiranwa yaranyereye aragwa while crossing a bridge on horseback. ubwo yariho yambuka ikiraro. She drowned in the river below before anyone could rescue her. Nuko rero agwa muri ibyo byondo kandi ntawe wabashaga kumutabara. After this tragedy, he left Ireland and moved to Canada. Nyuma rero yuko abuze uwo bari gushyingiranwa yimukira muri Canada, where he taught at the university and eventually he fell in love again. aho yatangiye kwigisha muri kaminuza ariko atangira noneho no kongera gukundana n'undi. But tragedy struck a second time in his life. Nanone ariko akaga kamubayeho mu buzima bwe, as the love of his life fell ill with pneumonia. ubwo nanone uwo mugore we yarwaraga ibihaha and died shortly before their marriage. nuko nanone agapfa batarashyingirwa. Upon hearing of his mother, who was now ill back in Ireland, nuko rero yumva ibya nyina nanone wari warasigaye mu kirwa and unable to go and visit her, atarashobora no kugenda ngo ajye kumusura, he wrote a poem called Pray Without Ceasing. He wrote a poem called Pray Without Ceasing. nuko yandika umuvugo. We know the words as what a friend we have in Jesus. Ayo niyo magambo tuzi ku ndirimbo ivuga ngo mu nyibutso uko yitwa nta nshuti nziza nka Yesu. All our sins and griefs to bear. Imibabaro yacu n'agahinda kose yemeye kubyikorera. What a privilege to carry. Mbega ukuntu ari iby'agaciro ko yabyikoreye. Everything to God in prayer. Mbega ukuntu ari iby'agaciro ko imibabaro yacu n'imitwaro yacu tuyishyira Yesu. What a peace we often forfeit or lose. Mbega munezero tubona iyo byose tubyeguriye Yesu. What a needless pain we bear. Mbega ukuntu tujya twikorera imitwaro yacu tukagwa mu gahinda kenshi, all because we do not carry. bitewe nuko ibyo byose bigaterwa nuko twebwe tubyishyiraho ntitubihe Imana mu masengesho yacu. Everything to God in prayer. kubera yuko byose tutabyegurira Imana mu masengesho Maybe yacu. tonight you feel like Joseph. Nuko rero uyu mugoroba byashoboka yuko nawe umeze nk'uriya Yosefu. Maybe you feel that this great war is not only written in the Bible, uravuga uti intambara ntabwo ikomeye ariyo gusa yanditswe muri Bibiliya, but it is happening right now in your life. ahubwo aba mwari muzi
ibyanditswe mu buzima bwanyu. Maybe you are going through family problems. Ahari uyu munsi uhanganye n'ibibazo by'umuryango. Maybe you are struggling with your health. Ahari urarwana n'umubiri wawe ukugoye. Maybe you are struggling with finances. Ahari urarwana n'ibibazo by'umutungo. God is saying this evening, ariko Imana muri uyu mugoroba iravuga iti, I am with you. ndi kumwe nawe. I understand your pain. Nuko ibyimaro yawe yose ndayumva. And I am the solution to all the pain. Kandi ni njyewe ukubereye igisubizo ku bibazo byawe. But I did not bring any of that upon you. I did not bring any of that pain upon you. Ariko ntabwo God did not bring any of the pain upon us. It's all from the devil. Okay. Thank you. Ntabwo ari njyewe uguteza imibabaro y'uburyo bwose. And so this evening we are not going to have a altar call like last night. Ahari uyu mugoroba ntabwo turagira ryahamagara nk'iryo twagize mu mugoroba. But I would like you to stand for the closing prayer. Ariko kuri buri wese nakwifuza yuko ahaguruka kugira ngo tugirane iri sengesho. And by standing, acknowledge that God is love. Kandi mu guhaguruka kwawe wongere umenye ko Imana ari urukundo. I want us to say that verse again, Pastor. Please, if you could lead them. God is love. Nakongera kwifuza ko twese dusubira muri rya somo. Imana ni urukundo. Imana ni urukundo. Imana ni urukundo. Amen. Amen. Our Father which art in heaven.